barabonye yuko uno munsi ari nje yoganira ijambo ry'Imana hano murusha munini cyane rero tudatinze reka dusome ndasoma ahantu habiri dusome mu gitabo cy'imigani ni 4 n'umurongo wa 23. Yego. Bibiliya iravuze ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Amen. Ndongera nsome Yeremiya 17 n'umurongo wa 9. Bibiliya iravuze ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Yego. Kandi ufite indwara ntiwizere gukira. Nukuri. Ninde ushobora kumenya ukuri? Nje Uwiteka nije urondora umutima nkawugerageza nkitura umuntu wese ibihwanye n'inzira ze uko imbuto ziva mu mirimo ye ziri. Hallelujah. Amen. Turaganira ijambo rivuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Uwo ni wo mutwe w'ijambo turi buganire. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Yego. Ntasoma rino jambo nasanze kurinda umuntu arinda ikintu kimufitiye umumaro. Ubundi kurinda ni ukubera amaso ku kintu cyose kigufitiye umumaro. Yego. Aya magambo dusomye hano mu gitabo cy'imigani 4:23 yavuzwe n'umwami Salomo. Salomo yabaye umwami ugira gatatu wayoboye Israeli. Israeli yayobowe mbere na Sawuli bukeye iyoborwa na Dawudi. Yego. Hanyuma rero ija kuyoborwa na Salomo mwene Dawudi. Ariko Salomo akimara kwima ingoma yatekereje ukuntu azayobora Israeli, kandi Israeli ngo yari ikomeye cyane. Uko isomye mu gitabo cya Kuva 33 n'umurongo wa 5, Imana yigeze kubwira Mose iramubwira ngo ugende ubwire ubwoko bwa Israeli ngo kuko ari ubwoko butagondwa ijosi. Yego nuko. Rero Salomo agiye kuyobora yatekereje ukuntu azayobora buriya bwoko bwa Israeli. Yego. Yego. Bukeye yigira inama ngo ahamagara abatware. Iyo usomye ingoma ya 2 n'umurongo wa 9 tugenda dusoma wahamagara abatware n'abacamanza bose bo muri Israeli ngo baje ku kanunga k'Igibeyo. Bashitse ku kanunga k'Igibeyoni ngo Salomo atambira Uwiteka ibitambo 1000. Imana ngiranezerwa cyane. Amen. Uwiteka ngo aramubonekera mu nzozi nijoro ngo abwira Salomo ngo Salomo nsaba icyo ushaka ndakiguha. Hallelujah. Amen. Amen. Salomo ngo aravuga ati kuko ari wowe wangize umwami w'ubwoko bungana gutya, bungana n'umukungu wo hasi. Yego. Icyo nsaba niki? Aravuga ngo mpa ubwenge n'ubumenyi kugira ngo nshobore kuyobora ubu bwoko no kubacira imanza zitabera. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Salomo ngo kuko ari byo zuzuye umutima wawe ntusabe ubutunzi, ntusabe icyubahiro, ntusabe kurama, ntusabe k'abanzi bawe bapfa. Manishimwe. Kaba wasabye ubwenge n'ubumenyi kugira ngo ubashe gucira imanza ubwoko bwanje naguhaye kuyobora. Ubwenge ndabuguhaye n'ubumenyi. Amen. Ndabuguhaye. Asante. Uhaye n'ubutunzi n'ubukiri. Yego. N'icyubahiro bitigeze bigirwa n'umwami uwo ari we wese wakubana. Yego. Uzagukurikira ntawe uzagira ibyo bintu. Yes. Salomo rero
aje kugenzura aritegereza niho yaje gusanga avuga rino jambo. Haleluya. Amen. Asanga ijambo rikomeye rya mbere, ikintu cya mbere umuntu agomba kwitaho mu buzima bwe, aravuga ngo ugomba kurinda umutima wawe. Umutima w'umuntu ukubiyemo ibintu bibiri mu buryo bw'umwuka. Yego. Umutima w'umuntu ukubiyemo ubugingo n'urupfu. Haleluya. Amen. Pawulo yandikiye Abaroma 8:6 arababwira ngo umutima wa kamere utera urupfu. Yego. Ariko avuga ngo umutima w'umwuka uzana ubugingo. Manishim. Haleluya. Amen. Mu mutima w'umuntu niho Imana iba. Yego nukuri. Ubundi mu mutima w'umuntu abakristo baja mu ijuru nimwo harimo amasezerano yose y'ijuru. Yego nukuri. Haleluya. Amen. Amen. Nimwo hari amasezerano yose y'ijuru. Yazi Imana yigeze kuvuga ngo umwana ubaka inzu ki. Ijuru ni intebe yacu, isi ni intebe y'ibirenge byacu. Nabasha gutura he, ariko aho natura nakwicara ngatuza ni mu mutima w'umuntu. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Imana rero ishurira Yeremiya twasomye naho iramuhishurira aya magambo, iramubwira ngo mu mutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Yego. Kandi ngo ufite indwara ntiwizera gukira. Aravuga ngo ninde washobora kumenya ukuri. Ariko aravuga ngo nije Uwiteka, nije urondora imitima nkawugerageza, hitura umuntu wese yuhanye n'inzira ze. Iyo umutima urwaye rero umuntu akora ibyangwa n'Uwiteka. Yego nukuri. Haleluya. Haleluya. Ubundi iyo umutima urwaye umuntu ariyobora, ntazayoborwa n'Imana. Nukuri. Yego. Ni gute rero twarinda imitima yacu? Umuntu yakwibaza ngo ese ko turinda ibintu tubona, ko turinda ibintu kuko tubizi umuntu arinda, kuko twavuze ngo umuntu arinda ibintu nyine bimufitiye umumaro. Ni gute twarinda imitima yacu? Nuko tugomba kumenya ibishobora kuwangiriza. Yego. Nuko tugomba kumenya ibishobora kwangiriza imitima yacu duhereye kubyo, ndavuga amagambo abiri. Ni byangiriza imitima. Ariko reka mvuge bino aya magambo abiri gusa. Duhereye kubyo tureba, duhereye no kubyo twumva. Haleluya. Amen. Ibyo kenshi rimwe na rimwe ibyo tureba biratwangiriza imitima yacu. Ubundi n'ibyo twumva rimwe na rimwe byangiriza imitima yacu. Yego. Kandi ibyo twumva byose siko byose bitugira umumaro. Igihe tugezemo hari ibyo tureba tutarabona, tutigeze kubona, kandi bitubabaje nk'uko mugenda mubibona. Kandi hari n'ibyo twumva tutigeze kumva mu buzima bwacu. Yego nukuri. Reka mvuge Dawudi, umwami Dawudi yaneshejwe n'ibyo yarebye. Rimwe na rimwe iyo tureba hari ibihe biducumuza. Iyo usomye mu byakozwe n'intumwa 13:2. Yego. Uyu Dawudi niwe Imana yigeze kuvuga yonyine, iravuga ngo mbonye umuntu usa n'uko umutima wanje ushaka. Ariko turaza kureba Dawudi yacumujwe n'ibyo yarebye. Yego. Kuko twabivuze ngo hari ibyo tureba bikaducumuza. Umunsi umwe ngo Dawudi ngo yibambuye mu gisasiro cye, ngo agenda hejuru y'inzu, abona ngo umugore wiyuhagira, ngo yari umugore mwiza cyane. Niko Bibiliya. Dawudi ngo amubonye, amubonye
akimukubita amaso ngo atuma abantu kubaririza uwo mudamu uwo ari we. Bene data, igitabo muri Mariko 9:47 bivuga ngo ijisho ryawe niri gucumuza ngo urinogore. Yego. Twavuze kuko tuvuga kuri aya magambo abiri, ibyo tureba n'ibyo twumva. Dawudi ngo agikubita Betsheba amaso, ngo yumva ashaka kubaririza uwo mudamu uwo ari we. Ngo atuma abantu kumubaririza, ngo baraza baramubwira ngo ni Betsheba ngo mukawuri. Ntiyahekeye aho, ngo yohereza abantu intumwa zo kuja kumuzana, ngo baramuzana, bazana Betsheba. ngo akora n'icyaha na Dawudi. Dawudi bukeye Betsheba ngabwira Dawudi, ngaramubwira ati ndatwite. Dawudi rero ngo ashaka ukuntu asibanganya ibyo yakoze, yaturutse mu kureba. Yego. Haleluya. Haleluya. Ngo umugabo wa Betsheba ngo yari ku rugamba hamwe n'umuyobozi cyangwa se n'izindi ngabo ziyobowe na Yowabu. Agatuma kuri Yowabu namwoherereze Uriya kugira ngo asibangire ari cyizo yakoze. Hari igihe tugerageza gusibanganya ibyo twakoze ariko ntibikunda. Yego, no asabwe ikintu kimwe gusa. Nuko ugomba ukamenya ukurinda umutima wawe. Amen. Ngo ashitse rero Uriya ngo umwami ngo aramubwira ngo naje kuri ari we, ariko ntibyakunze. Iyo histoire turayizi cyane. Ugeze igihe bitakunze, Uriya asubira ku rugamba atageze iwe. Ngo amaze kubona iyo nzira ntishobotse, umwami Dawudi ngo ashaka ukuntu ko kumwicisha ku rugamba. Yego. Ugeze igihe yicishije Uriya ku bwa Betsheba. Ariko byaturutse kubyo yarebye. Imana yohereza Natani aja kuganira na Dawudi. Yego. Dawudi ngo amaze kumenya icyaha yakoze. Haleluya. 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 Dawudi ngo amaze kumenya icyaha yakoze ku Mana, ngo arasenga abwira Imana. Haleluya. Haleluya. Aravuga ngo, yavuze amagambo menshi ariko ndavuga amagambo atatu. Aravuga ngo Uwiteka we, hisha amaso yawe ibyaha byanje, usibanganye ibyo nakiraniwe byose. Yego, no kuri. Uwiteka hisha mu maso yawe ibyaha byanje, usibanganye ibyo nakiraniwe byose. Mana ishimwe. Mana ishimwe. Mana himbazwe. Arongera aravuga ngo Mana we, ntunte kure y'amaso yawe. Yego, sabe. Ntunte kure y'amaso yawe. Avuga ijambo rya gatatu nashatse kuvugaho. Aravuga ngo ntunkureho umwuka wawe wera. Nukuri. Amen. Haleluya. Haleluya. Muzo utekereza Mana, ntunkureho umwuka wawe. Mana ishimwe. Niki cyatumye Dawudi avuga ngo ntunkureho umwuka wawe wera? Hari amagambo agera kuri atatu yarazi hejuru. Yego. Dawudi yarazi imbaraga z'umwuka wera. Mana ishimwe. Ubwo yarwanye na Goliath w'i Gati, umugabo wari warananiye Isiraheli, Nukuri. aramutsinda izuba riva. Yego. Haleluya. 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 Umunsi ngo bari ku rugamba bamaze gutsinda Goliath w'i Gati, ubatabarutse bavuye ku rugamba, ngo abadamu ngo baturutse mu midugudu yose, ngo baraza babyina intsinzi ngo bararirimba. Haleluya. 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 Amena. Amena. Ngo babyina intsinzi bararirimba ngo barishima. Yego. Baravuga ngo Sawuli yishe ibihumbi, ngo ariko Dawudi we yishe inzovu. Amena. Ibyo bintu ngo bibabaza Sawuli, ngo Dawudi yibuka izo mbaraga umwuka wera wari kuri we agatsinda Goliath.
ikintu cya kabiri dawudi yari azi imbaraga z'imana z'umwuka wera. yibuka igihe yaragiraga intama, ubwo yaragiraga intama zaterwaga n'intare cyangwa idubu, akura umwana w'intama mu mukumbi, ngo yaravudukaga akayikubita akayiyambura mu kanwa kayo ngo akayica. imbaraga aravuga ngo izo mbaraga ni imbaraga z'umwuka wera. izo mbaraga dawudi yari azizi, ntabwo yazibagiwe. uwiteka we ntunkoreho umwuka wera. ijambo rya gatatu, dawudi yari azi imbaraga z'umwuka wera. iyo sawuli yahangwagaho n'umwuka mibi, ngo yafataga inanga ye ngo akamucurangira, umwuka wera ukaza kuri dawudi, hanyuma ngo umwami sawura akoroherwa. Yego, ni ukuri. dawudi amaze gusaba imana imbabazi, imana iramubaza. Ni ukuri. Haleluya. Amen. reka nkubwire amagambo abiri. imana yacu ntizihinduka. Bibiliya ivuga ngo uko yahozeho kera na n'ubu niko iri. Haleluya. ibihe biza bihinduka, abantu batubona bagahinduka, Yego. ibintu byose birahinduka, ariko imana ntizihinduka. ikintu cya kabiri, imana igira imbabazi. Yego. uko yababariye dawudi niko nawe yashobora kukubabarira. Yego. birashoboka kuko hari ibyo wararebye bikagucumuza, ariko imana yacu ni inyembabazi, iracyagutegeye amaboko. reka turebe umugabo nawe wagize ibyo yumva, ariko ahagarara arinda umutima we kugeza anesheje urwo rugamba. Haleluya. Amen. Bibiliya izitubwira umugabo witwa Yosefu wahuye n'ibigeragezo byinshi, ariko arinda umutima we. Amen. arinda umutima we. iyo usomye Itangiriro 39 n'umurongo wa 11, Bibiliya izitubwira Yosefu ukuntu yakundwaga na se cyane, ngo ndetse amurutisha abandi bana bose, amudodera n'ikanzu ry'iwe ritandukanye n'abandi bana. ariko ngo bene se ngo bamugirire ishari baramwanga. Yego. kugeza igihe Yosefu bene se bamugirira ishari, bamugurisha n'Abishimayeli bagende mu Egiputa. ashitse mu Egiputa ngo umukozi wa muka Potifari. ariko Bibiliya iravuga ngo ariko nubwo yanyuze muri ibyo bigeragezo byose, akinezeza ngo Imana, ngo Uwiteka yari kumwe nawe. Imana ishimwe. ntabwo Uwiteka yigeze areka Yosefu, yagendanye nawe, abana nawe ni byinshi n'ibirebire, yahuye n'intambara nyinshi cyane, ariko nubwo ibyo byose zari bimeze gutya, ngo Uwiteka ntiyigeze amuterera. Yego, ni ukuri. uyu musore Yosefu, Bibiliya iravuga ngo yari umusore mwiza cyane, ngo mu maso heza cyane. nyirabuja muka Potifari ngo yicaraga ngo amugerageza, amubwira ashaka ko bakorana icyaha. umunsi umwe aramubwira ngo Yosefu, ngo ndashaka ko turyamana. tugeze kuri rya jambo rya kabiri ryo kumva. Yego. yumva nyirabuja amubwiye ngo ndashaka ko turyamana. Yosefu ngo aranga. Yosefu ahagarara ku mutima we. Amen. Yosefu amenya icyo agomba gukora. Yego. hari byinshi twumva, bimwe bidufitiye umumaro, aba n'ibindi bidadufitiye umumaro. ese ibyo twumva byose tugomba kubikora? oya. Yosefu aramubwira ngo, abwira nyirabuja, aramubwira ngo databuja yambikije ibyo atunze byose muri uru rugo. ariko aramubwira ngo ukuye wewe kuko uri umugore we. aramubwira ngo nabasha nte gukora ikindi gikomeye gutyo, gukora icyaha kingana gutyo imbere y'Imana? bukeye ngo Yosefu yari umukozi wo mu rugo, yinjira mu rugo gukora imirimo nk'uko bisanzwe.
ngo nyirabuja ngo afata umwenda we yongera kumubwira ngo ndashaka ko turyamana nawe ngo Yosefu ngo amusigira umwenda we arahunga aragenda. Haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya. Igihe kimwe ugomba guhunga icyaha. Bene data, icyaha kirahungwa. Yosefu ngo amusigira umwenda we ngo arahunga. Yego. Ndagira ngo nkubwire icyaha kirahungwa bene data. Yego nukuri. Yosefu yahagaze ku mutima we arinda umutima we. Kenshi intambara niyo tugiye kurangiriza kuko n'umwanya wa mu gitondo. Kenshi intambara duhura nazo abakristo Satani ntabashaka ibyo dutunze, Satani ntabashaka ibyo dufite, ahubwo Satani abashaka imitima yacu. Yego, yego nukuri. Iyo dusomye mu gitabo cya Yobu, uraza kwasoma Yobu 27:6. Usubiye inyuma ho bukeya, Yobu murabizi ko intambara Yobu yahuye nazo zose. Apfusha abana be 10, abahungu 7 n'abakobwa 3. Apfusha amatungo yose yari afite. Kugeza n'igihe Satani yageze ku mubiri wiwe ikamuteza ibyago. Uburyo bwose utekereze nawe biragoye. Umunsi umwe ngo abana bose barapfuye 10. Amatungo yose wari ufite arashize. Ndetse n'umubiri wawe nawo ubaye n'ubugize ibibazo. Ibyo byose Satani sicyo yashaka. Kuko muribuka neza kuko Imana yigeze kwirata Yobu. Yego. Iratira Satani. Ariko Satani ngo ahiga umutima wa Yobu. Ariko Yobu, Bibiri iravuga ngo Yobu akomeza kurinda umutima wiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Yobu intambara zose yagiye anyuramo ngo yakomeje kurinda umutima we. Amen. Aha tuvuze ngo Yobu 27:6. Yobu aje kuvuga aya magambo. Yaravuze ngo gukiranuka kwaje ndacyagukomeje. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Aravuga ngo gukiranuka kwanje ndacyagukomeje. Aravuga ngo ntacu umutima wanje uzagira icyo ushinja ngihari. Manshi. Amen. Mu ntambara zose wagihura nazo. Urabizi ngo yuko muri iyi si nta muntu udahura n'intambara. Umuririmbyi yaravuze ngo ntiyazabura intambara, ngo ntabwo amahoro azahoraho. Yego. Nimba turi muri iyi si ni ngombwa ko turi mu ntambara. Turwana n'ibiboneka, turwana n'ibitaboneka. Yego. Ariko ndagira ngo nkubwire ku mukristo, hari umuririmbyi wavuze ngo je ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa. Yego. Kuba umukristo ni ukurinda umutima wawe. Numvise umuyobozi wa Nibature ejo yaratubwiye ngo iki gihe umukristo ngaza yigengesera. Iko nukuri. Umukristo arigengesera muri uru rugendo bisaba kurinda umutima wawe. Yego. Yobu amaze kugera aho ngaho aravuga ngo gukiranuka kwanje ndacyagukomeje. Kandi aravuga ngo ntacu umutima wanje uzagira icyo ushinja ngihari. Yego. Muri zo ntambara zose duhura nazo bene data, uhura n'ibigeragezo byinshi, uhura muri uru rugendo nabyo, ariko icyo usabwa ni kimwe tugiye kurangirizaho. Rinda umutima wawe. Turangije tuvuga ngo rinda umutima wawe, ibindi byose birindwa. Kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Nta handi habitse iby'ubugingo ni mu mutima w'umuntu. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana imbaraga zo kurinda imitima yacu. Imana imbaraga zo kubera amaso imitima yacu muri iki gihe turimo kigoye, muri iki gihe turimo duhaye tubona ibyo tutigeze kubona, muri iki gihe turimo duhaye twumva ibyo tutigeze kumva. Imana iduha imbaraga zo kurinda imitima yacu
kugira ngo tuzasoze uru rugendo rwacu amahoro. Ijambo ry'Imana nituganze. Amen. Amen.